Igitabo Ubuzima bufite intego. Umunsi wa 23. Uburyo dukura. Imana ishaka ko dukura muri byose nka Kristo. Abefeso ibice 4 umurongo wa 15a. Kugira ngo tudakomeza kuba abana. Abefeso ibice 4 umurongo wa 14. Imana ishaka kukura. Intego ya so mu ijuru ni ukukura ukagira imyitwarire nk'iya Yesu Kristo. Ikibabaje ni uko abakristo benshi bamara imyaka bagasaza ariko badakuze. Benshi bagwingirira mu bwana bwo mu mwuka, bagasaza bacyambaye ranje n'indi myambaro y'impinja. Impamvu ni uko batigeze bagambirira gukura. Gukura mu mwuka ntabwo byizana, bisaba kubyitangira wabitekerejeho. Ugomba kwifuza gukura, ukiyemeza gukura, ugashyiramo imbaraga ngo ukure, kandi ntutezuke mu gukura. Kuba umwigishwa mu yandi magambo, gukura ugasa na Kristo, bitangirana no gufata icyemezo. Yesu araduhamagara natwe tukamusubiza. Yesu aramubwira ati, nkurikira ube umwigishwa wanjye. Matayo arahaguruka aramukurikira. Igihe abigishwa ba mbere batangiraga gukurikira Yesu, ntabwo bari basobanukiwe ingaruka zose z'icyo cyemezo bari bafashe. Bakurikiye Yesu gusa bitaba umuhamagaro we. Icyo nawe nicyo ukeneye mu ikubitiro. Wiyemeze kuba umwigishwa. Nta kintu na kimwe gishobora guhindura ubuzima bwawe nk'ibyemezo uhitamo gufata. Ibyemezo byawe bishobora kuguteza imbere cyangwa bikagusenyera, ariko uko byagenda kose nibyo bihisura imibereho yawe. Umbwiye ibyo wiyeguriye, nanjye nakubwira uko uzaba umeze mu myaka 20 iri imbere. Iteka duhinduka icyo twiyemeje kuba cyo. Iyo bigeze aho gufata ibyemezo by'ubuzima, abantu benshi bahusha umugambi w'Imana ku buzima bwabo. Abantu benshi batinya kugira ibyo birundumuriramo, bityo bakamara ubuzima bwabo bwose batagira iyo berekeje. Abandi bakiyegurira bya nyirarureshwa ibyemezo byinshi bibyiganira muri bo, ibyo bikabajyana mu buzima butagira icyo bubagezaho n'imibereho y'amanjwe. Abandi bitanga bivuye inyuma bakirundumurira mu by'isi nko kugwiza ubutunzi cyangwa kuba ibirangirire, ariko nabo bakarangiza ubuzima bwabo bafashe ubusa kandi bashaririwe. Buri cyemezo ufata ujye wibuka ko gifite ingaruka ku buzima bw'iteka. Niyo mpamvu ukwiriye kujya uhitamo watekereje. Petero aratuburira ngo, nuko ubwo ibyo byose bizayenga, yemwe uko dukwiriye kuba abantu bera kandi twubaha Imana mu ngeso zacu. Uruhare rw'Imana n'uruhare rwawe. Gusa na Kristo biva mu gufata ibyemezo nk'ibyo Kristo yafata, no mu kwishingikiriza ku Mwuka Wera ngo agufashe gusohoza ibyo byemezo. Iyo wiyemeje ubikuye ku mutima gusa na Kristo, ugomba gutangira kwitwara mu buryo bushya. Uzakenera kwiyambura ingeso zimwe na zimwe wari umenyereye, utangire kugendera mu mico mishya kandi uhindure kugende imitekerereze yawe. Wizere udashidikanya ko Umwuka Wera azagufasha muri ayo mahinduka yose. Bibiliya iravuga ngo, musohoze agakiza kanyu mutinya muhinda imishyitsi, kuko Imana ari yo ibatera gukunda no gukora ibyo yishimira. Uyu murongo utwereka neza ibice bibiri biranga gukura mu mwuka, ibyo mukora n'ibyo Imana ikorera muri mwe. Hari uruhare rwawe, hari n'uruhare rw'Imana. Gukura mu mwuka ni umurimo w'ubufatanye hagati yawe n'Umwuka Wera. Umwuka w'Imana akorana natwe, ntabwo akorera muri twe gusa. Uyu murongo wandikiwe abizera ntabwo uvuga uburyo bwo gukizwa, uvuga uburyo bwo gukura. Ntabwo uvuga ngo ukore kugira ngo ubone agakiza, kuko ntacyo ushobora kongera ku byo Yesu yarangije gukora. Iyo ukora imyitozo y'umubiri, ntabwo uyikora kugira ngo ugire umubiri, ahubwo uba ushaka gukomeza umubiri ufite. Iyo baguhaye igishushanyo gisandaye bakagusaba kugiteranya, ntabwo urema igishushanyo gishya, uteranya ibice baguhaye. Abahinzi bakora mu mirima ntabwo baba bahanze umurimo mushya, ahubwo batunganya uwo bafite.
n'Imana yaguhaye ubuzima bushya, umurimo wawe ni ukuwuteza imbere utinya uhinda umushyitsi. Ibyo bikubwira ko ugomba kwita ku gukura kwawe. Iyo abantu batita ku gukura kwabo mu mwuka, byerekana ko batumvise neza ingaruka zabyo ku bugingo bwabo bw'iteka, nk'uko twazibonye mu gice cya kane n'icya gatanu. Guhindura imitekerereze yawe. Kugira ngo uhindure ubuzima bwawe, ugomba kubanza ugahindura uko utekereza. Buri kintu cyose ukora kiba cyubakiye ku gitekerezo. Buri myitwarire ishingira ku bintu wemera, kandi buri gikorwa kiva mu buryo ubona ibintu. Ibyo Imana yabihishuye kera cyane, mbere y'uko abahanga mu myitwarire y'abantu babyandika. Witondere cyane ibyo utekereza mu mutima wawe, kuko ubuzima bwawe buva mu bitekerezo byawe. Ubwato bwa moteri kenshi bugira icyuma cyitwa autopilot gituma bushobora kwiyobora. Tekereza rero ugiye mu bwato mu nyanja babushyize muri autopilot ibwerekeza iburasirazuba. Uramutse ushatse guhindura aho ugana ngo werekeze iburengerazuba, hari ibintu bibiri ushobora gukora. Icya mbere ni ugufata deregisiyo yabwo ukabuhata ukabwerekeza aho ushaka, hatandukanye n'aho ya autopilot yabwerekezaga. Icyo gihe ubwato buzajya aho ushaka, ariko uzakomeza kumva bushaka gusubira aho bwari bwerekejwe mbere. Amaboko yawe nananirwa ukarekura deregisiyo, uzajya kubona ubone burahindukiye bwongere burebe iburasirazuba, kuko mu ikubitiro niho bwari bwerekejwe n'icyuma kiri mu nda yabwo. Uko niko bigenda iyo ugerageje guhindura ubuzima bwawe mu mbaraga zawe bwite. Ubuvuga uti ngiye kwirimaho amahata, njye ndya bike, nongere imyitozo ngororamubiri, mve mu kajagari no gukererwa. Ni ukuri ko bene ibyo byemezo bwite bishobora kuguha ihinduka ry'igihe gito, ariko birakomeza bikakurushya mu mutima, kuko uba utakemuye ikibazo cy'ukuri kiri muri wowe. Bene uko guhinduka ntabwo uba wumva kujyanye n'uwo uri we, bityo amaherezo ukabivamo ukisubirira mu kamenyero ko kurya cyane ndetse no gukora imyitozo ukabihagarika mu gihe gito, ugasubira mu migendere yawe ya mbere. Uburyo bwiza kandi bworoshye ni ubu: uhindure autopilot yawe, uhindure uburyo utekereza. Bibiliya iravuga ngo mureke Imana ibahinduremo umuntu mushya, ihindura uburyo mutekereza mu mitima yanyu. Intambwe ya mbere yo guhinduka kwawe ko mu mwuka ni ugutangira guhindura uburyo utekereza. Guhinduka iteka bitangirira mu bitekerezo. Intambwe ya mbere yo guhinduka kwawe ko mu mwuka ni ugutangira guhindura uburyo utekereza. Guhinduka iteka bitangirira mu bitekerezo. Uburyo utekereza nibwo bugutegeka uburyo wumva umeze, kandi uburyo wumva umeze nabwo bugutegeka uburyo witwara. Pawulo yaravuze ngo mugomba guhinduka bashya mu mwuka no mu bwenge bwanyu. Kugira ngo use na Kristo, ugomba gutekereza nka Kristo. Uko guhinduka isezerano rishya rikwita kwihana. Mu rurimi rw'Ikigiriki ijambo bakoresha rivuga guhindura imitekerereze. Uba wihannye igihe cyose uhinduye uburyo watekerezaga ukabusimbuza uko Imana itekereza. Kuri wowe ubwawe, ku cyaha, Imana, abandi, ubuzima, uko ejo uzamera n'ibindi byose. Icyo gihe ureka ibyawe ugafata uko Kristo atekereza n'uko abona ibintu. Dutegekwa gutekereza nk'uko Kristo yatekerezaga. Hari ibice bibiri muri uwo murimo wo guhinduka. Igice cya mbere cy'uko guhindura imitekerereze ni uguhagarika ibitekerezo byose by'ubwana birangwa no kwirebaho no kwishakira inyungu bwite. Bibiliya iravuga ngo ntimuba abana mu bwenge, muba abana b'impinja ku kibi, ariko ku bwenge mube bakuru. Impinja muri kamere yazo zirebaho gusa, zitekereza ibyazo gusa n'ibyo zikeneye. Ntizishobora kugira icyo zitanga, ahubwo zihora zihabwa. Iyo ni imitekerereze y'abana. Ikibabaje ni uko abantu benshi batajya bakura ngo barenge icyo kigero cyo gutekereza. Bibiliya ivuga ko kwirebaho
ari yo soko y'imyitwarire y'ibyaha. Abakurikiza ibya kamere y'umubiri bita ku byo kamere y'ibyaha ishaka. Intambwe ya kabiri ku muntu ushaka gutekereza nka Yesu ni ugutangira gutekereza nk'abantu bakuru, ukita ku bandi aho kwiyitaho wowe ubwawe. Muri cya gice cyiza Pawulo yanditse ku rukundo nyakuri, arangiza avuga ko gushyira abandi imbere ari cyo kiranga umuntu ukuze. Nkiri umwana muto navugaga nk'umwana muto, ngatekereza nk'umwana muto, nkibwira nk'umwana muto, ariko maze gukura mva mu by'ubwana. Muri iyi minsi abantu benshi bibeshya ko gukura mu mwuka bigaragazwa n'ubumenyi ufite mu bya Bibiliya n'amahame yo kwizera. Nubwo ubwenge ari kimwe mu biranga umuntu ukuze, ntabwo byose birangiriraho. Ubuzima bwa Gikristo burenze kure cyane imyemerere n'amahame y'idini, bugaragarira cyane mu myitwarire n'imico. Ibikorwa byacu bigomba kujyana n'ibyo twizera, kandi imyizerere yacu igomba guhamywa n'imyitwarire isa n'iya Kristo. Ubukristo ntabwo ari idini cyangwa umurongo w'imitekerereze, ni ukubana n'abandi n'uburyo bw'imibereho. Umutima w'iyo mibereho ni ugutekereza abandi nk'uko Yesu yabikoze, aho kwitekerezaho twebwe ubwacu. Bibiliya iravuga ngo tugomba gutekereza ibizagirira neza abandi, tukihatira kubafasha dukora ibibanezeza. Na Kristo ubwe ntiyamaraniye kwinezeza. Gutekereza abandi ni wo mutima wo gusa na Kristo, kandi ni cyo kimenyetso kiruta ibindi cyo gukura mu mwuka. Bene iyo mitekerereze ntabwo isanzwe muri kamere muntu, ntabwo ihuye n'umuco, ntiboneka kenshi kandi irakomeye. Amahirwe ni uko dufite umufasha muri ibyo, Imana yaduhaye umwuka wayo. Niyo mpamvu tudatekereza nk'uko abantu b'isi batekereza. Mu bice bikurikira tuzarebera hamwe ibyo umwuka akoresha ngo adufashe gukura. Umunsi wa 23. Gutekereza ku ntego y'ubuzima bwanjye. Ingingo yo kuzirikana: nta na rimwe uba wakererewe gutangira gukura. Umurongo wo gufata mu mutwe: mureke Imana ibahindure, ihindura imitekerereze yanyu, nibwo muzamenya neza ibyo Imana ishaka, ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose. Abaroma 12, umurongo wa 2b. Ikibazo cyo gutekerezaho: ni hehe mu buzima bwanjye nkwiye guhagarika gutekereza uko njye mbyumva, ngatangira gutekereza uko Imana ibishaka?